tukubwira icyo nta kintu ngira kizima. Yema n'imbere bana izahumbigura abantu tukubera iki? Uva mu 2015 abantu bari bakinyo gakiza basengaga. Ari ku ngo mbabona baratinje bavuye mu gakiza. Ushaka kuvuga ko bazahimba. Ako ziko ari byo. Nawe warambirwe. Ibaze uhere ku munsi wa mbere ujya gusenga. Ngimane zaza. Ukwisa imyaka 30. 20. Wabuze umugabo wabuze akazi Imane zaza. Ikamubwira. Imane igomba kuza n'itegeko. Igomba kuza kandi kaza. Izaza ahubwo dore ikibazo nge nifitiye. Imana nge ndeba. Mbona hasigaye haraje pocket. Abakobwa basigaye bambara ngo nimba ari high waist, nimba ari western province simbi. Ngo basquare. Ibyo bintu uvuze ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo ikabanya ubusumbwa wewe. Ahubwo kera bambaraga inkanda. None basigaye bambara mini. None waba utambaye inkanda. Ni mu mateka nge nawe mu mateka cyane. Baragukandaga. Murashubye ubwo Imana izaza. Yuye umwana waje baramubanze isaza kugira ute ukufata amashanyarazi nese mara si ariko cyereka bano mwibare yatinye kwiyiza yohereza umwana kandi ari umugabo yandi bamukore yandi bamukoreye naba ba pastor twerekana imana yo muri 70 turere imana yo muri 70 ubwo imana izaba yarahaza amaturo n'ikibose unje tuvuga ngenda ngende pastor ndi mu rusa no rero reka no no ngende imana eh no no ngende imana n'igiye Ni musi byima n'ibyo n'ibyo oh yese zaza anta kibazo takibazo nuko mutazi byima nikorera ikore ibintu byishye ari bitandukanye oh sipo kwejo tampi mami zaza yese zaza oh mungu amuzita oh haleluya kuvuga ngizaza utaturi byo izaza kugira uti kugivuga pastor je wera wigisha abantu ntabwo uhinduka sinakubwiye ngo ujye wigisha ruko batuye gusa mani sigeza nabi Ariko wakino ubona koko mwijuru ntadakeneye kufata amafaranga ngaje Yesu nigenga ariko Yesu nigenga wakino uzi byana biri mwijuru kino ehehe marayika none uhari hasigaye haravutse marayika uke pastor ese burya wamukumva ko ari zapfuye nashaka urira wapfuye ejo bundi uriya nahise muza na mwijuru ndiyahuye rero ndiyahuye imana yo muri ndiyahuye niyo urasuraza mwijuru kugira ute Nijuru nawa amareka bagabo bari bose narabishye kubera iki ninge mugabo ngomba kunyinyira ibyana byaho gusa we pastor ikintu gukeneye aho yise arumvikiye niyo batenda Maria ikintu gukeneye ikintu gukeneye na amaturo gusa nta kintu ngenda nagiye ka ngenda kunyenaye wenge ningende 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 uturi watura so waturanye ko watura iki byose ndabitura aho kwicwa n'inzara rero nzicwa n'inkoni